Bavuga ko umenya ikintu iyo umaze kukimenya. So let's face it. Reka rero tubinyuremo. Warantwaye kuva tugihura bwa mbere. Hesitation never helps. Gutinda nta na rimwe bijya bifasha. This mean anything? Bishoboka bite ko iki ngiki cyaba ari ikindi kintu? Ikihe kindi? All I dream of is your Buri gihe nirotera indoro yawe. Or is your touch. Ibyo nshaka byose ni uko wankoraho. Something tells Mukunzi, me it's enough. mba niyumvamo ikintu kimbwira ngo birahagije. You can say that I'm a Ushobora kuvuga ko nasaze. Don't know very Nanjye ntabwo mbizi neza, think ariko ndatekereza ko all this love. ibi babyita urukundo. One smile, one kiss, two lonely Imitima ibiri yigunze burya iba ikeneye inseko na bizu gusa. None mukunzi, uhora mu ntekerezo zanjye buri joro, buri munsi. Akanyamuneza gakomeje kumbamo kenshi. None ibi byaba ari ibiki bindi? Cyaba ari ikihe kindi? Ibyo ntekereza byose, ibyo ndota ni indoro yawe. Icyo nifuza ni uko wankoraho. Kandi mukunzi, banumva ikintu kimbwira ngo birahagije. You can say that I'm a Ushobora kuvuga ko nasaze. Nanjye rwose ntabwo mbizi neza, but I think ariko ndatekereza ko ibi ngibi ari byo bita urukundo. Oh, I think they call this Ndatekereza ko ibi ngibi ari byo bita urukundo. What could this be between Ibi se byaba ari ibiki bihe bindi hagati yacu? All I dream of is your Buri gihe ndota indoro yawe, mpora nshaka ko wankoraho. And darling, something tells me it's enough. Kandi mukunzi, mba niyumvamo ijwi rimbwira ko ibyo bihagije. Ushobora kuvuga ko nasaze, ndetse rwose nanjye ntabwo mbizi neza, They call ariko ntekereza ko ibi ngibi ari byo byitwa urukundo. Oh, I think they Ntekereza ko ibi babyita urukundo. This love. Ntekereza ko ibi ngibi babyita urukundo. This love.